abashyitsi n'abimukira muri yo. Nta gihe dufite cyo kuribamo nta n'amahoro tuzagira tukirimo, kuko ikiremwamuntu cyahawe agaciro, twaremwe n'amaboko y'Imana kandi mu ishusho yayo. Byose bikorwa Lusiferi atabizi, yiyemeza kutugira abanyagwabe. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Imana ikirema umuntu ku ishusho yayo, yari mwiza, yari umuziranenge bitangaje. Ubw'icyaha umuntu atubwiza, atangira gupfa n'ibindi byinshi kugeza ubu. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Ariko hariho ibyiringiro kuri mwene muntu, ko twaguzwe igiciro gikomeye. Amaraso ya Yesu yamenetse ngo adukize byose, atwunga n'ijuru. Yarabambwe arapfa, azuka n'imbaraga nyinshi, ajya gutegura aho tuzaba. Ibi byiringiro bya mwene muntu nitwizera tuzabana na Yesu. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu buzima tuzabana na Yesu iteka. Ibiduhangayikisha ni byinshi muri uru rugendo, kandi tuzahorana nabyo, ariko ibyiringiro byacu nyuma y'ubu